Komisiyo y'ubukungu n'ubucuruzi mu mutwe w'abadepite yasuzumye raporo y'ibikorwa by'abanki nkuru y'u Rwanda ya 2018-2019. Zimwe mu ngingo zikubiye muri iyi raporo harimo ko nubwo abaturage bakomeza kwitabira gukorana n'ibigo by'imari, hakiri ikibazo mu buryo inguzanyo bakazishyurwa, gutegura nabi imishinga, ugasanga kenshi bitumye imitungo yabo itezwa cyamunara kuko batize neza imishinga yabo mbere yuko bakinguzanyo mu mabanki. Perezida wa Komisiyo y'ubukungu n'ubucuruzi Depite Munyangeyo Théogène avuga ko banki zikwiye kwigisha abazigana kuko iyo imishinga y'abaturage ihombye n'igihugu kibihomberamo. Urwego rwa banki no kuvuga ngo abantu bakeneye kwigishwa cyane cyane ku mishinga uko ikorwa no gutegurwa. Ntihabe ikintu cy'umuhango cyo kuvanguzanya umushinga, urawutanze barawemeye, banki yishimiye gufata ingwate wenda zinarenze n'ibyo baguhaye, ahubwo hajye higwa umushinga neza kuko buryo umushinga uyuhombye uhombesha nyirawo, icyo nicyo cya mbere, ariko n'icya kabiri n'igihugu kiba gihombeyemo. Guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa avuga ko abantu bose bagana ibigo by'imari bakinguzanyo bajya babanza kwiga neza imishinga. Avuga ko kimwe mu biri gukorwa na Banki Nkuru y'u Rwanda kugira ngo iki kibazo gikemuke ari ugushishikariza banki kongera ubushobozi mu bijyanye no kwiga imishinga no gushyiraho imiyoboro ituma abantu bamenya uburenganzira bwabo. Nukuva mu rwego rw'imari muri rusange, urwego rw'amabanki muri rusange, hari ibice wenda nk'ubuhinzi, ubworozi, kuba bataragira ubushobozi buhagije bwo gukurikirana kumenya za risiki zirimo ukuntu bakorana n'abagana. Twavuze yuko dukoranye na association y'amabanki ndetse na za insurance, hagiyeho ibigo byigisha bihugura abakozi b'ibigo by'imari bizafasha kurushaho kongera ubushobozi bwabo mu kumenya uko bakurikira kubiga umushinga, uko bakurikirana ishyirwa mu bikorwa by'umushinga. Ikibazo cyaba icyo ari cyose cyakavutse bakagihagarika kitaravuka bafatanyije n'umushoramari waje wagana.